nibyo nje namaje kureba bakora ibyo bazi kuko ari umuntu uri gukora ibyo atazi ntago aba hariho nyine video baje kuntumira imwe nza kubona bari gukora ibintu bimwe ibyo bazi nyine byo bari gushaka nkuko wakora ukore ku muntu nyine nkuko waba urguhema umuntu ukamuhema nko ubuzi ko uri kumuhema hari website nenda gushira ahangaha muraza kuyireba ikorana na Cyangwari News ni TV nayo iba Kentucky Louisville Kentucky ndatekereza ariko hariho n'iyindi yitwa CBO Impact iyo nayo ni shaka gupromotinga community yacu y'abanyafrika nanga se gufasha abanyafrika ushaka kubona iyo website ugenda following uyu muntu nzo nababaga hari ibyo bari gukora ubwo basa nk'abari kwereka abo sinzi uko nabivuga ariko kure najye ko bumvite umugore n'abana kugira ngo byarane yandika ubusa n'umwamira bene data badugize baduteze amatwi bakunda Amahoro TV natwe turabakunda cyane aho tubanze turabakunda n'Imana irabakunda nabona byaye ndebe uko nambaye nduza ubwambure bwanjye bwose bujyara hanze ubwo se umwana wanjye azanyubaha kwera nibyo rero turi kuvuga abakunzi ba Amahoro TV tubanje kubasuhuza nizere ko mwese mukomeye muri iyi minsi yacu nyine mpora mbasuhuza ndi kubabaza gutyo nizere ko buri umwe wese araho nta kibazo nizere ko muri kwihangana muri iki gihe cya coronavirus abacitse intege ndetse n'ababyizeye ko ihari bakaba baracitse intege bitukanye nuko bizeye ko ibyo bari kubona ari byo ndetse n'abariya bizeye Imana bagatekereza bakumva ko Imana yabihagarika bose ndi kubasuhuza so mwese nizere ko muri kudukurikira kandi mukomeze kudukurikirana mukomeze gukora subscribe kuri Amahoro TV ndakomeje gushimira cyane abakoze subscribe muri abantu bagaciro mwakoze ibintu byiza cyane bese si twabwirwa ntuko tubabara ariko ikindi gikurikiye tena sinzi uko mukora subscribe kuko iyo dusohoye amavideo cyangwa se tugapostinga amavideo ntago mugareba ngo muduhereze ibitekerezo ndetse n'abagareba ntago batanga ibitekerezo so dushaka ibitekerezo byanyu kuko twembi dufatanyije nanga twese dufatanyije tugomba kumenya ibikenewe muri community kandi tukamenya n'ibikenewe kugezwa ku bantu biturukanye n'ibitekerezo muri gutanga so muje mutanga comments zanyu mutange ibitekerezo mushaka ko tuba twakoraho nanga ibyo mushaka twigezeho twese hamwe so ugu munsi tukaba twanagarutse muri ya groupe yacu y'abagabo babiri bo muzi bahora babacaha nyine babazize ibyo muri gukora so ugu munsi tukaba twashe guhana abantu ntago ari kubahana ariko ngira ngo mwese mufite amaso ntago hari ibyo mutabona se byose murabibona so ugu munsi twaje kubacahira ibibazo bikeya nyine murimo muca inyuma nanga se muca mu kinyoma so ugu munsi nkaba nenda kumanza nakira wa mugabo nawe akabasuhuza nyine akanya nake abasuhuze ubwo dukomezemo na gahunda wambaye akanya nakawe urakoze cyane kuba unyakiriye nyine kuba twongeye guhurira hano kuri Amahoro TV twese Imana ikaba yaraturinze iki cyumweru cyose twese tukaba tugihumeka umwuka wazima nabyo twabishimira Imana byiza cyane nibyo dushaka kugira ngo tuganireho byerekeranye n'ingo zacu uko zihagaze tuganireho turebe nimba zihagaze neza nangwa se nimba zihagaze nabi wewe utwumviriza wenda nawe waduha igitekerezo
tukareba ko twafashanya nk'umuryango tukareba ko ingo zacu zahagarara. Sawa urakoze kunyakira mwene data. Okay, yamaje kudusuhuza buriya turaganira nyine nkuko twababwiye ku bintu nyine byo turimo dukoramo nk'ibyaha nanga se kamakosa uretse kumana ndetse no ku bantu duturanye nabo n'abandi tubana mu buzima, kuko baravugaga ngo umuturanyi wawe cyangwa se inshuti yawe niwe mwene nyoko. So ku bantu tubana aho tuye ikoze ibintu buriya ubu bakojeje isoni, ariko byinshi cyane umusaza wacu uzaba akiriho ashobora kuba bimwe aza kubabwiraho muri makeya, nanje nkazaza kuba noshiraho muri makeya. So turikwiganirira buriya ngira ngo wabagezaho wenda nk'ikiganiro nanga se ikintu cyo guhana bari abantu baje bakora ibintu binyuranyije. Urakoze mwene data. Nukuri hari ibintu tureba hano ku isi yo turiho, ku isi ya rurema, tukareba ibintu tukabona ibintu mbese nimba ari uko igihe kiri kugenda nangwa se nimba ari igihe kimeze bikatuyobera cyane nko mu bantu bacu twavanye hara muri Afrika. Ubwo ubona ngo dufite gano masimu ahenje dukunze gukurikirana Facebook. Ugiye kuri Facebook ureba ibintu bibi kandi ukarebaho n'ibyiza. Ikintu cyo dushaka kuganiraho n'abantu bacu bari kwiyambika ubusa bo twavanye muri Afrika, cyane abagabo abasore bakagenda bakajara kuri Facebook kandi uri umugabo urabyaye ufite abana, ukabona nkatwe twavuye muri Afrika turi hamwe ukaba uri kudukoza isoni. So murumva azanye igitekerezo nahoraga ndi kwifuza kuba navugaho nje nyine na biturukanye rwo nari nzi ko nta undi muntu ushobora kuba yaza ngafatanya naje mu kuvuga kuri kino kibazo, ariko ndabigushimiye cyane wakoze kuzana kino gitekerezo. Buriya usa nk'untunguye ni ibintu nabaga ndi gupanga gukoraho nabo birebagaho nkabivugaho ko yari ni ibintu byinshi nabonye. Yego buriya urebye nje birebaga nje nyine mvuga mwese murabireba, hagariho wenyine buri muntu wese arabireba, kandi ngira ngo hari abenshi babibona bakumva bakozwe n'isoni biturukanye nuko n'ibintu biteye isoni. Gusa narumvishe ngo hari abigeze nyine kuvugana n'abanyiri makete nanga se banyiri kete bakaje barasubiza ngo mbese nibiki mwabonye mutaje mubona nanga se nibiki mwabonye musanzwe mutabona. Ariko rero yego turabibona, nta muntu utabibona, bade hariho umwanya wo kugira utego kubibona n'umwanya wo ndo tuvuza abagabo gusa n'abagore barimo tubasize inyuma nubwo ko turi muri kiriya kiganiro cyabo no mu ibyo bibazo nabo barimo. Okay, so tekereza nk'umuntu ufite urukuza kugira abuzukuru cyangwa se umuntu urukuza kugira abakwe akagenda kuri Facebook nanga se social media akiyambika ubusa. Icyo kintu cyo tugiye gutekerezaho kandi tugatekereza mbese twagihagarika gute nk'icommunity, kuko Amahoro TV ni community, ni TV ya buri wese, ni TV iri hano nyine gusorovinga ibintu cyangwa se gukemura ibintu mu rurimi rwacu. So ni nka gute uri kureba twakemura nanga se tugahagarika ibintu, kuko abazeyi turaza kuvuga ku bazeyi cyane kuko umwana akora icyo se yakoze nanga se umwana aja akura ari kureba imico se yanyuraga byose ari gukora. None rero bari abana bo bano basore nabo turabagamba, ariko abazeyi cyane kabisa ukaba nitwifata nabi abana bacu bazifata gute? Bazatwubaha, bazarushaho ahubwo bazarushaho. Bazarushaho. Nimba uri umurozi umwana akareba kuri kuroga nawe azagira ute? Azabyiga. Yabiri umwana akora imico y'ababyeyi bari gukora. Nyine numvaga nkiri umwana nyine ndi gukura, numvaga bari kuvuga ngo umwana aje aho umubyeyi ari kuje. Niko. So umwana agendera ku byo umubyeyi ari gukora. So bano bazeyi kwiyambika ubusa buriya twabihagarika nka gute? Kuko ijambo ry'Imana mu miganire uri kuvuga ngo nibice 29 umurongo wa mbere hari kuvuga ngo ucaho kenshi agashinga
izavunagurika. Ubu turi kubacaha ngo ruzavunagurika atunguwe, turi gucaha bari abantu. None ikintu koko kumye ngo mbe twabihagarika gute? Biriya bintu birababaje kandi nayo birakubabaje kandi atariho bikoze cyane. Kubona ngo umugore wari hariya yambaye ubusa, wajya kubona ukabona umugabo ubyaye ufite abana bakuru abusukuru niki yambaye hariya ubusa kuri Facebook yishize kuri live. Kugira ngo twatwe bagabo nta cubaro tuba dufite. N'abagore nabo ni gutyo. Yabundi tukimara kugera hanga muri Amerika hari igendo naje kureba dusa nk'abageze hano dutungurwa n'ibyo tuhasanze. Noneho tumaje gutungurwa n'ibyo tuhasanzwe tuza kubikoresha uburyo butari bwo. Sinzi nimba ari kubera ariko amatelefone gahozeho turuva muri Afrika buri hariho nabonye bakoreshaga amatelefone nk'aga ngaga, ariko ntibyabaka byakundaga kuba cyane. buno mbese niyo gahunda, buno niyo mbese wagira niyo business uri kureba. Buno Imana buno mbese uri gukorera Imana ni business yawe. N'umukozi wa Satani nawe ni business ye, kuko buri muntu azafite uzamuhemba. Ubwo nje ndi kugira ngo barabiyambike ubusahari ni business bafite ubahemba. No, nta business. None se akarikorera iki? Jewe nje ku ruhande hari ikintu naje kureba buriya nyine kuko nande kubyira amatelefone ariko ntago twabifata ngo ntago bazi kugakoresha, ahubwo bazi kugakoresha bakora ibyo bazi. Bakora ibyo bazi. Nibyo nje namaje kureba bakora ibyo bazi, kuko ari umuntu uri gukora ibyo atazi ntagaba hariho nyine video baje kuntumira imwe nza kubona bari gukora ibintu bimwe ibyo bazi nyine byo bari gushaka nkuko wakora ukore ku muntu nyine nkuko waba urguhema umuntu kamuhema nko ubuziko uri kumuhema. So nababaga hari ibyo baga bari gukora ubwo basa nk'abari kwereka abo sinzi uko nabivuga ariko rero najye ko mfite umugore n'abana kugira ngo jarani yambike ubusa n'umwana we nabyaye andebe uko nambaye ntuza ubwambure bwanjye bwose bujara hanze, ubwo se umwana wanjye azanyubaha kweri. Nibyo rero turi kuvuga bino bintu byo kwiyambika ubusa ntago ari byiza, bakwiriye kurekeraho, ntago ari byiza cyane uri kureba nk'abandi twaturukanye ara muri Cyankwara mu kamba Cyankwara muri gano meza arabenshi ndi kureba, ariko n'abandi twajyaga turabareba, ariko icyatumye kiro kigano tukizana kuko nimbura umugabo uri mugenzi wanje, nimbura umugabo kiyambika ubusa uri mugenzi wanje, ni kanje umvese ninje mba nambaye ubusa pe, niko nabivuga nje kuko niko nabivuga kuko uri kwerekana ubwambure bwacu. Nimbura umusore nawe ntabwo ni nani gutyo, umugore nani gutyo. None ukubona rero nk'ubu uri umugabo kaja hari ukiyambika ubusa, umugore akiyambika ubusa, none ubwo twaba turi kugana hehe? Uko ni mico yacu kinyafurika twatarayitaye. No imico yo twarayitaye kare, imico twarayitaye. Ariko rero Amahoro TV turana no kugarura imico, ariko sinzi imba bizoro kuko abantu bamaje kugera weho nuko gifite ico gitekerezo. Abantu bamwe nje hano kuri Facebook navuze ndi arunga umuntu iwacu wambara gubusa n'umusazi wacamye mu mpanga. Ariko harimo ababajanaga rutabikari mu Uganda yananiranye bamukamukiramo impingo bakamuviziga bakamushyiramo impingo. None hano muri tuza mu Buraya ariho muri Leta Zunze Ubumwe bwa Amerika dufite amarwariro menshi kabasasi. Mbo umuntu asaze urakura na yini wanu irakuyamba bambe tayitindaga ubwo ko kanyi bigushize muri tuza muri ambulance ikushikiriza abantu bashinzwe kukuvura bari abananiranye nako bagize bacanye impanga. Bene nkabona twabagira inama nimba rugucama impanga
dushobora no kubayamba tukabageza no kuza ku buvuzi bugize bubashinzwe. Ya kuko umusazi arasaraga bakagira ute yabananiranye bakamuciramo impingo nimba nabwo ari gutyo impingo ziriho ziri impingo ziriho ya kuko wambaye ubusaba yanabaye nk'umusazi. So nyine murumva bashobora kumva turi kubivuga ku magambo gaturutse mu kanwa nyine bakavuga nti twaba twabyihimbiye none hari nkaho nk'umuyobozi wabuze nk'umurongo guba gubicaha muri Bibiliya. Umurongo gubicaha uzagira uzasome imigani ya Salomo ibice ni 29 guhera ku murongo wa mbere go gonyine go murongo go gumwe gurarangije ibice 29 ibice 29 umurongo waho wa mbere wongera kandi usome imigani ya Salomo ibice 28 umurongo waho kanza turebe ndibesha kuko iyo uri kuvuga ijambo ry'Imana ukure kugira ute kureba makini ibice 28 umurongo waho wa 13 na 14 iyo mirongo yo kubyiye urasangamo ibyo turi kuvuga byo ari birimo kuko ara muri 20 mbingana Salomo 29 hari kuvuga ngo ucaho kenshi agashinga izosi izavunagurika atunguwe si turi kubacaha turi kubacaha hariya kandi kuri 28 hari kuvuga ngo hisha ibicumuro bye tazagubwa neza. Iyo mirongo nyamara ngira ngo iri kujana nuko nibyo turimo ubwo iyo mirongo rero ubwo bamaje kuyigira ute kuyifata mirongo turi gucaha kandi tubabwira ngo uhishe ibicumuro byabo ntazababarirwa kure ufite uhishe ibicumuro bya atabyatuye ntazababarirwa yababarirwa none ubwo ngira ngo byose kugira kuyambika ubusa ntari ibicumuro byo babuhishe ni ibicumuro kweri bya hatari. So urumva ni ibicumuro kandi uri no gukoza abandi uri no kwitesha agaciro mu ruhame nyine rw'abagabo nanga se kwisi yose katwe igitsina gabo tuba turi kumwara kuvuga ngo kuko umunyarwanda ndakunze kubavuga cyane ni wavuga ngo umukobwa abagabo umwe agatukisha bose nshobora kwiyambika ubusa ariko abagabo bose ngabambambitse ubusa umugore ashobora kwiyambika ubusa abagore akabaye bose abambitse ubusa n'abagore barimo biyambika ubusa cyane benshi n'abakobwa n'abasore kandi bamwe bo twavanye mu irangambi ya Cankware abo taruzi mu mwanya wanje ukareba umuntu wari wiyubasha ukabona hariya gateye isoni ariho nzi mugenzi wanje hano kuri Facebook uko nahoze ndani kubicaha kuri Facebook nana ibyo nanavuzeho ndavuga ndi no kuri kamera ningeraho ibintu ndanabigira kuko birababaje cyane habinejeje katwe bagabo ndo bitunejeje n'umugore wambara ubusa nawe ntibinejeje abagore twese mbese kugira ngo ubone umugore wayambaye ubusa nanje ubone nambaye ubusa ukubona nkabana tubyara cyane turi kubashira mu mico mibi cyane umwana wari kure kumwigisha none uzamwigisha icyo uri kwiyambika ubusa wahana umwana ngagute wamuhana umwana nakunanira nawe kuko nawe unaniranye uzamuhana umwana nukujyana kugira ngo data kuri juririrwa yambaye ubusa urukumpana iki urasubiza he ntacyo wasubiza ntago wamuhana ntacyo umwana we yaguhana buriya umuntu bamwubaha uko yifashe urukumva umuntu bamwubaha uko yifashe noneho nimba uri kwiyambika ubusa we gutekereza ngo hari umuntu uzigera kubaha buriya nanje ngo mba nje nkunda kubaha none wakubaha nora wambaye ubusasi ubwo biturutse kuki buriya umuntu yahanumwe akumva ibyaha bye akabyemera namwubaha wamwubaha nibyo namwubaha ariko si uri kumva sikabasi ko bayisubiyemo ariko hariho nyine buriya urabizi Amahoro TV icaha ibintu ndetse ikanashaka n'amakuru irabishaka ariko nibyo byo gucanye n'Amahoro TV ntareka kubica kuko buri kwigisha kuko bagenzi bawe kugira ngo bifate neza
nje ubwanje nigeze kuvugana n'umugabo umwe ntabwo ndamuvuga izina ariko kugira ngo mwana mubonye ari gucicikanya yambaye ubusa so nje naramuhamagaye Amahoro TV namubwira twebwe turi abanyamakuru kandi turi hano guhindura community turi hano twese turi mu muryango gumwe gushiraho umuco kandi twese turi mbe umuryango umwe nko bivuze ubwo ndambwira nti ariko hari ibintu twigeze kubona mu minsi isize dusanga ari ibintu bidashimishije mbe bitanafite n'agaciro wikojeje isoni ni impamvu ki yabiguteye ni impamvu ki yatumye wambara kuganira nawe ndamubaza buriya neza n'umutima aravuga ariko urabizi ngo buriya ngo muri abasazi avuga twita abasazi ntabwo njya tugira ngo muri abasazi ngo ntabwo mutekereza ngo buriya arambwira ngo reka nkubaza ndambwira okay nta kibazo mbaza numva utanye no kunyita no kutwita abasazi ariko cyo mbaza nta kibazo ubwo arambaza ngo buriya icyo wabonye utabonaga niki icyo nta kibazo akubajijemo tacu uwo nawe apfuye guhubuka nta kibazo akubajijemo nyine we nta kibazo akubajijemo we yabuze icyo akubaza urimo satani yumva ko ibyavuze niyo byaba bipfuye yumva ko nyine bifite ijambo ariko kira nta kibazo akubajijemo mbese ari kugira ngo akuve mu maso nta kibazo ariko turi gupanga kuzamugeraho ngamubaza neza imyambaro yazi iki se kugira ngo twifubike ubwo si nta kibazo avuze wo uriya we niko kugira ngo ave mu soni mbese utege gukomeza kumubaza byinshi so abazeyi mukomeze gukuza umuco muhana abantu nyine uko twababwiye niyo waba uri mu indi state dukurikira ukaba ushaka kuvugana ngase kugeza ibintu ku bantu waduhamagara ku nimero zacu za Amahoro TV tukakugeraho ukabasha guhana abantu nanjye kuri Facebook natanze namba yanje okay muduhamagare kabisa nimba ufite igitekerezo ushaka kunyuza kuri Amahoro TV ngase ngiyi nama ushaka kugira abantu nyire kuri Amahoro TV muduhamagare tugire ute tubashe kubageraho kandi uri kureba nyine byatinda ko tukugeraho weho twagira ute twaguhamagara kuri phone none twamara guhamagara kuri phone tukaganira nawe ubwo ukavuga amazina gawe ukavuga naho tuye ubwo tukagira ikiganiro kuri phone niyo waba atari kukureba ariko banakureba ushatse hari bari kumureba twaganira kuri kamera ubwo nje mbanze ko nzabigenza nyine bakakureba twagiranye interview nimba ushaka kuganira natwe rero duhamagare ku nimero zikurikira WhatsApp zirahari Facebook turahari Amahoro TV uzagenda usearching kuri Facebook uzabona website yacu ndetse na YouTube nkaho ubu dusanze so inimero zikurikira dukoresha hose kuri WhatsApp no nyine no kunamba zisanzwe no ni 913 203 634 so na waraza kubahereza inimero ye bagezeho inimero yawe inimero yanjye ni 503 4 6 570 iyo namba yanjye okay murabyumva tubahaye amanamba gacu ariko tena ikindi kibazo cy'andi gutekerezaho turi hano ariko dufite aho twaturutse tararangiza video reka nyine naje mbagezeho kano gatekerezo wenda nawe araza kugira agatekerezo kiyongereyeho namara kumva ibyo ndi gushaka kuvuga so turi hano dufite aho twaturutse kandi muzi ubuzima bwaho twaturutse ukuntu ko bumeze ariko aho twaturutse dufite abo twasize birashoboka kuba utababona nanga se nguganire nabo ariko unyuriye muri Amahoro TV ushobora kuganira nabo zabo twasize iyo tekereza ubuzima bw'urimo hano buraruhije cyane buraruhije ariko turi kurya kandi uri hano uri gufata amafaranga ko turi kurya turi kurya so turi kurya ikibazo dufite ni cy'amafaranga ni iki kibazo cy'uburwayi ariko menye ko turi kurya uri kubona food stamp ariko n'amafaranga harimo abakija mu company harimo abahagaritswe ariko harimo bari kujayo ibyo ariko rero hari aho wavuye ibaze nje aho nakuriye numvishe ko ngo ntago bagihinga kubera ibintu byazarazambye buno ni kitawuni naho kuja kwituma kugira ngo uje kwihagarika gusoba kusutahabona okay nyine nkibabwira mukomeze kudukurikirana nyine i studio twaje gusinga nanga se TV twaje gushingayo
iri buze gutangira mu byumweru 2 nanga se mu cyumweru turaza kubagezaho amakuru ariko nimba wakumva upfuye imbabazi abantu baho wasize waduhamagara ku nimero nyine twanaguhaye za $5 za $10 ukazohereza ubwo twe nk'Amahoro TV tuzazigeza ku bantu tuzafasha umuntu ari we wese ubabaye bose barababaye ariko tuzatura tureba abababaye cyane tukabafasha gahoro gahoro bose tuzaza kugira kubarangiza so nimba ukumva ufite ugo mutima za $5 za $10 urumva utanze $5 na uri agatanga 5 nico zagira akamaro hara muri Afrika ni faranga zifite agaciro hari so nimba ukumva wabikora waduhamagara ukazohereza nanga se hari website nenda gushira hangaha muraza kuyireba ikorana na Cyangwari News ni TV nayo iba Kentucky Louisville Kentucky ndatekereza ariko hariho n'iyindi yitwa CBO Impact iyo nayo ni shaka gupromotinga i-community yacu y'Abanyafrika nanga se gufasha Abanyafrika ushaka kubona website ugenda following uyu muntu hangaha ubwo nyine muzaza gusangaho ibintu byose nyine nimba namuzena bafite ikintu yaza kubongeraho ntago mbizi ico kuyamba koko ndi kubona koko wagishyize wagikuri inkweto kandi nibyo na Bibiliya iri kuvuga ngo dufashanye wagikuri inkweto nibyo mbese Amahoro TV ni umuryango niko koko nukuri ariko nawe twumviriza ukiyunga natwe tugafashanya mu bitekerezo kureba abana wacu basigaye iriya nubwo turi mu bibazo ariko turi kurya tukaryama nubwo ikibazo mbese cyane kitugoye ni iyi no corona ariko ni iyi corona mbese turi kubureba ngende kureba ku kanje kabona iyi corona yo bavuga kabona iyi corona turutse uburwayi burihe ugasanga bari kuvuga ngo hari abantu bari gupfa imibare ngira ngo iyi corona njewe ntonagize ariko ngira ngo iyi corona ni politiki iyi corona ngira ngo ni politike ubwo nyuma ya corona hari ibintu byihishe inyuma hari ibintu by'abahishe inyuma naje ko bivugaho kubera corona niyo yabaye inzira ariko abazungu bafite ico bariho bafite ico bariho cyo bicariye kandi ikindi cya kabiri barapanze ngo benda gushandaga abantu bizashoboka ntabyo ntibishoboka Imana iriho n'amasengesho abantu basenga ibyo byose Imana amaje kubikuraho bari bapanze ngo baraja muri Afrika kuzamaguza bene wacu ariko ntabishoboka baricaye nkuko ubona ngo abantu bari kwicara ngo reka bakuremo ikibazo barebe ko bagira ikibazo cyarananiranye ntacu kunanira kose ni Imana iri kubikora Imana yatuzi bazadushandaga kandi tuzabaho ibyo bapanga uko bipanze niko bigenda birahinduka naho ubwo Amahoro TV ni umuryango ushaka kugira ngo wiyunge natwe twegere ariko kwiyunga natwe bimugani kwa uyu mugabo ijambo yavuze ugira $5 ugira $10 turazishaka ndo twazanga kuko dufite abantu baba bayiri iwacu muri Afrika nubwo turi kurya ibyo tukame nabyo ntareka kubwira ariko hari mabari ko ari inyabutongo hara muri Afrika nabo bari kubura nabo bazisoroma uri kukireba bari kubura nabo bazisoroma ubu intuzi ibashi ziregeranye ntiwakwinegura ntiwajya kugira kwihagarika ngo uje kwihagarika inyuma y'inzu nkuko iwacu twanabikoraga buro imeze nk'itawuni buno nukirirwa mbese nubwo bari kuvuga ngo turi ngo bakizo ndi ngo baba mu nzu ariko nubwo bunini nubwo atabaye no corona ndabafite aho guhinga kaba nshima Amahoro TV ngushima Roge Musi wagize ico gitekerezo cyo kugira ngo twese twiyunge nk'Abanyafrika tube umuryango gumwe ndagushima cyane kandi Imana niza kwihembera twebwe abana bandi ntaco twashobora ntaco kandi ndi kuvugira ari ahandi
twajyaga ku maradiyo hariya muri Kagadi ariko wari kuraga igihumbi c'amadolari buno n'amadolari harya ni amashini amashiri ubu rero ubu inzuza ibintu bimwe biri kujya nagenda turi kubyibagirwa c'amashiringi kugira ngo uvugire bakaguha iminota kuvugira aho uri gutasha abantu bawe bakaguha n'abandi bakaguha umubare w'abandi buri butashe ariko dufite amahirwe kuba twarazanye n'abana bacu Imana ikabafungura ikabaha ubwenge iyo upfukamye ugasaba Imana ubwenge irabuguha wizeye irabuguha isitidiyo iri iwacu kuyijamo wayijagamo ariko umanje kugira ute gushira amafaranga kandi kuyijamo wayinjiragamo umanje gushirira inkweto ku muryango niko hano ndi kwinjira n'inkweto kumva ko mahirwe hano ndi kwinjira n'inkweto kaganira na mugenzi wanje ngana na bene data bari kunyumviriza n'ibindi tuzabigeraho Imana yagufunguye impanga ukazana kino gitekerezo turakomeza kujya turasenga n'ibindi tuzabigeraho cyane. Amahoro TV yarashinzwe ariko iri kugira irabyara ibindi igeze mu gihe cyo kugira ngo twayamba hari ibindi rero biri imbere biri inyuma nabyo binari kugenda bigira ute biza mwene data nimba ushaka kugira ngo uyunge natwe utwegere ku Mahoro TV turahari mba ufite umutima w'imbabazi utwegere tureko twayambana kandi ndagushimye kuba studio hariya muri Afrika muri Cyangware wayisizeyo ya bene wacu kugira ngo baje baganiraho natwe twumva amakuru gari hariya muri Uganda ngeze no muri Uganda nshobora kugenda ngakuramutsa nageze muri Uganda hano muri Cyangware uri kundeba ubwo tukaganira harimo bene data benshi ejo naganire nabo babwira kino kibazo cha Amahoro TV ko twamaje kwigeza hariya iwacu muri Cyangware ni iwacu kuko niho nagize nendo umunyakongo ariko rero umenye hariya twamaze imyaka hafi 20 ubwo hose ni iwacu mbe hose ni mu rugo kuko abana banje bose niho bavuye ubundi ahuri niho mu rugo abana banje bose ndamwana navanye muri bene data badugize baduteza amatwi bakunda Amahoro TV natwe turabakunda cyane aho tubanze turabakunda n'Imana irabakunda kandi tubasabire kugira kubakaribisha ku Mahoro TV kwiyunga natwe. Amahoro TV n'umuryango bene data dufatanyije twebwe nk'abanyafurika kuko ndi kubona twagarurira imico muri Afrika yacu yo twabaga imbere tukangira tukagira ikinyamuryango mwene twahura n'ikibazo ukamenya ko ari wowe ugihuye naco ndabararika bene data kugira ngo twiyunge ku Mahoro TV. Amahoro TV n'umuryango twiyunge turebe ico tuzageraho. Ntari Amahoro TV ntari kuvuga ngo ni business turimo ahubwo niyo kugira ngo tukemure ibibazo nangwa se twiyunge nk'umuryango abantu bavuye muri Afrika dufatanye hano mu Burayi. Nta umuntu yabo umuntu umwe ngo avuga ngo ndishoboye udafite umuntu wo kugira uteo kugira ngo yakuyamba mu bibazo. Ndabashima cyane mwakoze kutwumviriza kandi ndabakunda cyane n'ubundi munsi nk'ugu tuzongere guhura kandi mbifurije ibihe byiza. Imana ikomeze kubarinda nubwo turi mu gihe kibi ariko Imana ikomeze kubarinda nziko Imana uko duhuye n'ikibazo Imana iri kugira turwanirira muramukeho ubwo tugeze mu masaha yo ku mugoroba. Imana ikomeze kubandindira aho mubyama muzarota Imana. Nacika kambashimire mwarakoze cyane kandi mwakoze kubana natwe tukaba turangije ino video mukaba murangije ino video muri kuyireba nimba yagushimishije nawe mba washimye ibyo kwazo turuganiraho yikunde niko tubyita mu rwacu ariko mu ruzungu bayita like uyirayikinge kandi numva mugenzi wawe umva ko mugenzi wawe yabashaka kuyireba nanga se waba wumva ko hari ikintu utareba ngo mugenzi wawe kukirebaho uyimutumire mwese muyirebe na commenting ibitekerezo byanyu munatubwira ibyo dushaka ibyo mushaka dukoreho. Kandi ikindi ndacakomeza kubibutsa nimba warakoze subscribe tukaba dupostinze video genda uyirebe nyine ukore like na commenting kandi saba turabakunda cyane mwese murabantu bagaciro.